Kwamamara cyangwa se kuba icyamamare si ugukundwa n'imbaga y'abantu cyangwa se kumenyekana gusa, ahubwo ni ukugira umumaro mu bantu cyangwa se mu bantu batumye wamamara, ubundi bakabaho bishimira kuba bagufite, bishimira n'ibikorwa byawe bya buri munsi. Ibi byagaragaye ku muhanzi Shakira ubwo amarira yisukaga y'abana batoya bazwi nka Ghetto Kids bo muri Uganda, ubwo basozaga cyangwa se bavaga ku rubyiniro, aribwo bwari n'ubwa nyuma mu gihe kitari gito bari bamaze babyina cyangwa se bari kumwe n'uyu muhanzi, bafasha uyu mugore kubyina mu gihe yaririmbaga mu gikombe cy'isi. Ni irushanwa mpuzamahanga ry'umupira w'amaguru ryahuje ibihugu byahize ibindi ku migabane yabyo, maze mu gusoza iki gikorwa abana basutse amarira, ndetse na Shakira ubona ko ari ibintu byamugoye kubyakira ko aba bana bagiye gusubira iwabo, ubona ko ntawe ushaka kumuva iruhande, ari nako nawe yafashwe n'amarangamutima maze ababwira ikiri ku mutima we. Ati: "Nzongera kubabona vuba cyane." Ati: "Ntimubabare, tuzakomeza kuba inshuti iteka ryose." Ati: "Ndabibasezeranyije." Ati: "Nzabahamagara nimugera iwanyu muri Uganda, kandi ngo birashoboka ko twazahurira i Madrid, ngo kuko mfiteyo ibitaramo." Ati: "Se muzemera kuza?" Abana bati: "Yego." Ni ubutumwa kandi uyu mugore Shakira yanyujije ku mbuga nkoranyambaga ze, maze ashimira muri rusange abana bazwi nka Ghetto Kids bo muri Uganda, itsinda ry'abana bo muri Uganda bafite impano yo kubyina, kubwo kwifatanya nawe mu gihe bari bamaranye aho yari ameze nka mama wabo. Maze uyu muhanzi asiga umukoro ku bashoramari ndetse n'isi muri rusange mu kongera kugira umuco wo kwita ku bana, cyane abahezwa kandi bafite impano ariko bakazipfukirana. Ati: "Abana ba Ghetto Kids bo muri Uganda batuzaniye ibyishimo n'urukundo bitangaje, kandi baduteye imbaraga cyane binyuze mu mpano zabo. Batwibukije ko hari abana benshi bibagiranywe nyamara bafite impano n'ubushobozi buhambaye butaragaragara neza, bategereje gusa amahirwe yo kwerekana icyo bashoboye. Uyu ni umukoro ku nzego za leta, abashoramari n'abanyamwuga kurushaho gushora imari mu bana. Ni iki kigomba gukorwa kugira ngo aba bana bose kuri iyi si babone amahirwe angana? Turishimira Ghetto Kids bo muri Uganda kuba baradukanguye, maze tukaba tugiye gukemura ibibazo kandi bagahindura ubuzima bwacu binyuze mu mpano n'ubuhanga bwabo budasanzwe." Yo wow. Byatangiye Shakira abonye akavidewo k'aba bana bakora challenge cyangwa se basubiramo indirimbo y'uyu muhanzi mu buryo bwo kubyina, maze Shakira aragakunda, maze yifuza ko bazabyinana nawe cyangwa se bazabana ku rubyiniro mu gihe cy'igikombe cy'isi, mu gihe cy'amarushanwa cy'umupira w'amaguru w'igikombe cy'isi cyabereye muri Mexique, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Canada. Ni irushanwa mpuzamahanga ry'umupira w'amaguru ryahuje ibihugu byahize ibindi ku migabane yabyo, maze aba bana bahatambukana umucyo, bashyira ibendera ryabo hejuru cyane ndetse na Afurika muri rusange, maze barakundwa karahava. Ibi byerekana imbaraga zo gufasha abana bakiri bato ndetse no gukomeza kwita ku bana baba barabuze epfo na ruguru, ariko mu by'ukuri bafite impano zihariye, cyane cyane aba bana batagira ababyeyi babo cyangwa se badafite imiryango yifashije. Ese niba wumvishe ikiganiro, uri umuhanzi, uri umusitari cyangwa se uri icyamamare, ni irihe somo ukuyemo? Njye ndi Ntagara wanyu, mugire ibihe byiza.